yesagumu gisha mwene data mukundwa muri Yesu Kristo utajya uhema kuboneka kugicaniro gicano cy'ubuhanuzi byumwe hariko uyu munsi ku itariki 25 z'ukwezi kwa 10 2024 mpawe ubutumwa mwuka w'Imana ngo mpanure ku buzima bwawe ngo nkubwire ngo Uwiteka arakubabariye ntuzongere gukora icyaha ukundi. Rangura uvuge ngo haleluya. Turasoma ijambo riri muri Luka ibice 15 umurongo wa 20. Ijambo ravuga ngo arahaguruka ajya kwa se, agituruka kure se aramubona aramubabarira, arirukanka aramuhobera aramusoma. Haleluya. Agituruka kure ise aramubona arirukanka aramuhobera. Iyo niyo message mfite uyu mwanya wa none. Umwanditsi wa Zaburi yavuze ngo umushimo w'Uwiteka ko ari mwiza kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Uwiteka ni mwiza kandi imbabazi ze zihoraho, zariho kandi zizahoraho, ziriho iteka ryose. Ndasenganye nawe muri uyu mwanya kugira ngo imbabazi zikwambare, kugira ngo imbabazi zigukoreremo, kugira ngo imbabazi zigutwikire mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Ndamenagura buri gikuta cyose cyari imbere yawe, buri mwuka wose warwanaga imbere yawe kugira ngo utababarirwa. Uwiteka bivanyeho mu izina rya Yesu. Uyu ni uwa gatanu w'imbabazi, uyu ni uwa gatanu wo kubabarirwa n'Uwiteka. Ndasenganye nawe ngo imbaraga z'Imana zigutwikire. Ndasenganye nawe ngo ubuntu bw'Imana bukugote. Oh haleluya. Ntabwo Imana ikubabarira gusa ngo urekere kure, ngo arangije ngo aramwegera aramuhobera. Intambwe wateye yo kwegera Imana itumye Imana nayo ikwegera kandi iraguhobeye. Ndasenze ngo imbaraga z'Imana zikwambare kurushaho, imbaraga z'Imana zigutwikire kurushaho mu izina rikomeye rya Yesu Kristo. Habwa umugisha, amaraso Yesu agutwikire, imbaraga z'Imana zikwambare cyane. Haleluya. Uyu ni umunsi wawe wo gushima kubw'imbabazi z'Uwiteka no kuzishimira. Imana iguhe umugisha, ikakubwire ngo ugire uwa gatanu mwiza. Amen.